Ndabasuhuje cyane mwebwe mugomeje kudukurikirana kuri uno muyoboro wacu wa YouTube. Nk'ibisanzwe turi kumwe hano n'umusore w'indaya, nubwo bavuga ko nta musore w'indaya ujya ubaho, ariko hano hari ni umusore se ngira ngo cyangwa se umwana, ariko njye ndabona ari umwana. Ariko abakobwa bo muri karitsiye yaciye ibintu, ndetse n'ahantu bagurira indaya arahazi. Bimeze bite? Ni sawa. Witwa nde? Izina yanjye banyita Manishimwe Bruno. Hano ngaha turi ngo ni ku isi ya cyenda, ngahantu ngo nyine ngo bihegeka ngo ni iki? Imbere cyane mu buvumo. Ese wenda igaragaze, werekane n'isura yawe kugira ngo abantu bakumenye. Abantu bari kukureba ariko ntabwo bari kubasha kugusobanukirwa. Ambonye se? Murabibona rero ko uyu mwana asanzwe n'ubundi, urabona ko asa n'ubundi nka Marine nk'ibisanzwe. None se bro, Yo. tugereranyije wenda wowe kwa ko wirirwa mu bagore, Ye. ndumva ngo hari igihe mujya murara no mu biraro. Mu biraro se? Duha amateka nyine, duha amateka yo kuba nyine uri marine kandi ukaba ukunda n'abagore, utubwire n'ikintu bizakugezaho. Ubundi ubwo icya mbere na mbere ari ukudefanda ubuzima. Kudefanda ubuzima. None se udefandira ubuzima mu bagore se? Mu bagore? Eh. Nyine kaba ari ukwishimisha. None se uba ubona wenda nko muri ibyo bintu byo kwishimisha bizakugeza hehe, nawe ubwawe nta hantu uri? Bizangeza he? Eh. Ese ubu tuvugishe ukuri, nawe uri kumbaza, ni abagore ujyamo? Abagore? Eh. Ariko njyewe niyo ntabwo njya mu bagore, urumva? Eh. Ahubwo njya mu bakobwa. Jya mu bakobwa. Eh. Wenda kuba iki? Ariko oya, abagore mbajyamo, ariko nta kibazo, reka twemere ko ngewe wenda ibyanjye reka tubyihorere. Eh. Eh. Rero ubwo ikintu abagore banyunguraho nyine, kopo nkomeza nigendera. None se ibintu byo kunywa itabi rwose, ibintu byo kunywa itabi waba wakihanganye ukabireka? Ese ubundi ubwo urumva wajya mu bagore utacumye? Umanza ugashyiraho ifari. Iyo ubanje ugashyiraho ifari nk'imyotsi ibiri, ugahitaho nyine ukagenda ukomeza. Ariko none se wenda duha amakuru, hano hantu hajya ngo bahita? Ku isi ya cyenda. Ariko hano ngaha watwihegekanye, wavuze ati ngo ntabwo naguha amakuru abantu bari kundeba, ngo cyangwa ngo inda yanjye nzizaye. Ese wenda duha amakuru ya hano ngaha, wenda aho ngaho utubwire ngo ese ngo gutya ngo indaya zikora gute, ngo indaya, utubwire n'uburyo ufatisha indaya itabi, nawe ndabizi urabikora. Bo ubundi indaya, uburyo bwa mbere ikoramo indaya ni ukuba mwumvikanye amafaranga runaka wenda mwumvikanye. Burya amafaranga uramutse utayabonye, ngo n'ubugabo bwawe yabutwara rwose, sijyaho ntihagire. Ubwo ngo uramutse udafite amafaranga, n'igitsina cyawe yagitwara. None se ubundi yabwirwa n'iki? None se none se umuvugana wamwishyuye mbere cyangwa umwishyura urangije gukora pokopoko? Biterwa nyine n'ukuntu mwumvikanye, igihe uramuha mbere hari n'igihe uramuha nyuma. Biterwa n'uwo ari we. Ariko n'ubundi mu ngoma mwasangiye. Ariko iyo amuhaye mbere, agukoresha vuba, ibintu byawe bikagenda bikarangira nabi rwose. Akabihubagura. Akabihubagura ngo ngirira vuba, ntegereje abandi bakiriya. Ese ngo ntabwo ngo bakizita ngo indaya, ngo bazita ngo indangamirwa? Indangamirwa. Ariko njyewe mba mbona, nese nawe mba mbona nawe usa nkayo, uri indangamirwa, uri indaya, cyangwa uri umukiriya wazo? Ndi umukiriya wazo. Uri umukiriya wazo. Ibaze ku myaka yawe 11. Aya ntabwo ari 11. Hajya ufite ingahe? 16. 16, ubu uzi kuvuga. Wenda tugereranyije nko muri buno mwaka twatangiye, umaje kunyuramo nk'abagore bangahe? Ntababara se? Ni nka magana baba. None se wenda nko ku munsi ufata nka bangahe? Nk'umunsi urebye nyine biba biterwa n'uko nyine mba nifite. Uko none se ntacyo ujya ubonera ubuntu? Bakibiguhera ubuntu se ubaha iki ku buryo bakiguhera ubuntu? Ubwo ntacyo ubuntu kibaho? Ntacyo ubuntu kibaho rwose. None se wenda nko wenda nk'iyo ugiye kuyifata indaya, mubarana gute kugira ngo nyine ngo ubashe ngo kuba nyine wakora kwaje cyangwa umenye ngo amafaranga wakishyura? Urumva, yo kubarana n'indaya, hari igihe ubibara mbere cyangwa se ukabibara nyuma. Kuko nyine ngewe ahanini ikintu nkoresha ni uko tubarana nyuma. Mubarana nyuma. Urangije none se ugize ute? Nasoje. Wasoje? Ese wenda reka twatangiye ikiganiro nabwo watwibwiye. Nabibwiye ariko. Hajya ngo witwa? Imana ishimwe Bruno. Imana ishimwe Burino wo ku isi ya cyenda, ufatisha indaya itabi. Ngagira ikintu ubwira abakunzi badukurikiranye, uba nyine nawe wumva uburyo nawe ibintu ukora atari byiza, ubabwire ko nawe wenda uzagaruka mu minsi iri imbere, nawe nyine ukaba umwana mwiza. Mbo urumva ibintu byo kuba umwana mwiza byagorana. Byagorana kandi ufatisha inzoga, itabi. Ubundi ngewe urumva ibintu byo kuvuga ngo umwana mwiza ni bya bindi byo kujya mu rusengero, kandi ntabwo nafata ntabwo nasoma Bibiliya ndi kureba icupa. Kirazira. N'icupa urarihamya se? Ndarihamya. Unywa ubuhe bwoko bw'inzoga? Ni nyinshi, makeri, ibyuma, n'ibyo. Na za zindi bita ngo mukubita umwice. Mumanurajipo. N'umunyazanyende. None se nk'iyo wifashe ukanywa umunyazanyende, uba wumva nyine bimeze bite? Cyangwa nk'iyo wasinze urara he? Uzi nk'ubwo nk'iyo nasinze, ntaramukera kumva mbona ari nk'inzu yanjye nyine. Fata ibikarito ukabisasa nyine, ukajya ubona ni nka matora neza ko ubihaye, ntabwo ibyo bintu ujya ubyitaho. None se wenda nk'iyo inzara yabishe, kwiba ndabizi ni ibintu byanyu. Kwiba tunyuzaho. Ariko ngo ejo bundi Ubwo ucunge neza. Dutere story y'uburyo wagiye kwiba. Rero umunsi wa mbere njya kwiba nyine ibijyanye n'abashuti banjye, ambwira ati: "Rero wowe ugiye gucura mugozi, imyenda iriho yose ihita iza gutyo, uyifate wirukanka." Ndabikora, ndayica, ndirukanka, turagenda, ndayibahereza, bajya kuyigurisha. Ongerije. Bayigurishamo 15,000. Bayigurishijemo 15, bampa 1000. Yego, uhita upanga kuzaza wijyana. Mpanga kuzajya nijyana. Ibyo ntabwo byashoboka. Buri wese agiye kuzajya anyura he amenya amafaranga yiwe, navuga ngo arahemba undi. Noneho wenda mu ncamake y'amagambo, tubwire nyine ikintu cyatumye uva iwanyu. Ndabizi iwanyu ngo ni Icyangugu. Utubwire n'uburyo waje umbwira ngo waje ngo tutari twakora ikiganiro, wambwira ngo waje ngo ku makamyo, ngo hejuru, ngo nyine utubwire wenda nko mu ncamake z'amagambo icyatumye uva iwanyu, icyabiteye, kugira ngo uze i Kigali kwigira marine. None ngewe narigaga. Warigaga mu wa kangahe? Kandi wajyaga nk'ubwenge nk'uko ndi kukubona. Nageraga ubwenge, nabaga n'uwa hafi pe. None nagarukiye nko mu wa gatandatu primaire. Yongerejwe mu wa gatandatu primaire. Niho nagarukiye. Noneho ndangije kugarukira mu gatandatu primaire, nkajya mbona abarimu, kubera ko nari mazi inkoni nyine. Yaraho mbwira papa ati: "Rero papa, ibi bintu by'ishuri rwose ndabihaze." "Urajya gukora iki?" Ati: "Rero ufate isuka ujye mu murima." Uhinge. Ndavuga ati: "Rero." Aho kugira ngo umpinge. Umwana w'aho ngaho nyine uvuze. w'Icyangugu. W'Icyangugu. Ati, kugira ngo njye gufata. Ati nta Munyacyangugu uhinga. Barahinga, guhinga bo barahinga. Kuko nyine njye nari nigize umusiporutifu. Ati: "Njye njye gushaka imibereho y'i Kigali." Baravuga ati: "Rero nta tike ndi buguhe kugezayo." Mama nawe ati: "Ni uko nguko." Aravuga ati: "Nugenda ugenda ugiye." Ntuzagaruke. "Ntuzagaruke mu rugo rwacu." Reba uko mbigenza, avuga ati: "Buriya hano ruguru umuhanda ukunda yo guparika ibikamyo i Kigali." Rimwe twebwe abana bo mu cyaro nyine ntabwo baba bazi gupanda cyane, ariko njye nari mbizi. Ndagenda nyifataho, ndayurira, iranjyana. Kiduka nyine. Ntabwo yakuyobanye se? Wapi. Njye numvishe umushoferi ari kuvuga ngo, ari kuvugira kuri telefone, ari kuvugana n'abantu b'i Kigali ngo turabasanga ahantu ngo Nyabugogo. Iki gihe Nyabugogo nta nubwo nari mazi. Turabasanga Nyabugogo. Avuga ati: "Rero ngo byanga byakunda ni i Kigali." Nse kugenda nanyobya nyine. Ubwo yaraba yakuyobeje. Ndagwa. Bakwita Burino. Burino. Turagushimiye rero kubw'uburayi ukora. Ntabwo ndi indaya. Uri umukiriya wazo. Njye ndi umukiriya wazo. Turagushimye rero kuba uri umukiriya w'indaya, ariko tugushishikariza kutago. Gato, ntabwo bazita indaya, bazita indangamirwa. Turagushimiye rero kuba uri umukiriya w'indangamirwa, ukunda gusambana cyane, usambanira no mu kiraro. Aya ntabwo ari mu kiraro, njye mbikorera privé, ntoya mbikorera. Privé se, privé ni iki? Ntabwo bisha public. Noneho so, noneho turabashimye rero. Iyi ngaha, hano ngaha, uyu ni umujeni wa Nyabugogo. Turi kugenda tubaza abajeni uburyo bihagaze. Reka turebe uburyo twajya ku wundi. Bruno, sawa rero, ushatse wakikomereza akazi kawe nk'ibisanzwe, nk'uko wigura indaya, wishakiye amafaranga ngo wigure indaya. Kajya gufata n'indi ahubwo. Jya gufata nini. Atinze.